aziki umuntu watereye ivi atandukana n'uwo tariteye n'undi ntibamuzakora ubukwe bakabimenya impeta kwikwambika niyo mpamvu ushobora gusanga buriya abari impamvu nyinshi ushobora gutera umuntu kukwihorera ushobora gusanga yaramwambitse wenda hari ibyo ajyaga amusaba akamubwira ati mu gihe utari wanterera ivi nta kintu ushobora kukumarira nta serivisi n'imwe nzagufasha bati kazanye igufuri ngo ikaze wakurikiye TBT Rwanda nkwifuriza kumera neza uherereye hose niba uyu munsi urwaye cyangwa se ufite ikibazo wihangane ejo n'umunsi buzacya Claire mbaze ne gwaye ikaze nawe murakoze cyane umeze neza meze bon ndashima Imana ego yes rero nawe gwaye ikaze kuri TBT Rwanda murakoze cyane uyu munsi nifite ibyishimo sinzi ukuntu bimeze nibaragereza kubisabagiza ku bantu kubadukurikiye kuri wowe naje gusanga n'undi tudateze gukora ubukwe hateze sorry ushaka gukora ubwa kabiri oya ntago mba numva cyo mfa n'abantu rero batazi slang kigaragara cyo ntago mugikurikirana ababyeyi nyamuneka ntibuze kuvuga ngo no Jet ntamango yabwiye Claire ngo ntazakora ubukwe ni slang tuzabasobanurira icyo bishatse kuvuga eko yes rero nyine naje gusanga n'ubundi byose ari ahantu ni yare ushaka wakishima n'ubundi isi nyine tu muri nta ni gatebe gatoya nta mpuwe dufitiye rero ibyiza nuko wakimera neza uyu munsi rero tukivuga ko isi nta kintu nta mpuwe gifitiye abantu hari inkuru twabonye iratubabaza turavuga ngo reka tuze kwiganiraho cyane ko atari n'ibintu byari bibaye inshuro imwe wenda nubwo bitaba kuri uwo muntu inshuro imwe ni ibintu bikunda kuba cyane muribuka nivugira ati jya nta muntu uzanterera ivi ndagibuka cyane ngo Jet n'iki ngo nkwe none ubu ngubu barimo bararitera hari abari mu marira kubera ko bariterewe bikarangira imagine umuntu kumuterera ivi muri iki cyumweru mu kindi akajya mu rukiko n'undi muntu ni ukuvuga ngo yarabatendekaga se okay ntago tuzi the reasons behind sibyo hari igihe umuntu wenda afite impamvu ya mudamping we don't know ariko iyo ariyo yose in 1 week ukahita uboneraho noneho ukaza ubisoza ujya mu rukiko ntabwo uri kuvuga ngo uyisobone undi mu girlfriend cyangwa yamutereye wenda asanga undi muntu yateye inda tavuga ati umwana wanjye ibitekerezo byanjye agasanga umukobwa wundi bagiye kubana we no tuvuga guterera ivi yego akaba undi mukobwa wenda yateye inda atarabizi ariko se ku buryo mu cyumweru kimwe tumenya ngo indanga bigena we never know cyane ko ashobora no kuguha facts runaka yagendeyeho abikora nyine impamvu zo rwose sinshaka no kuzitindaho kuri iriya case ariko si we wenyine nababwiye ati jye nta muntu uzanterera ivi ngo nkwe ngo ibyo kwivugisha ngo ibikingo uzatuma ngo oya hano hari ntere ako se Julie hari story uzi wowe unazi neza uzi ukuntu hari abakobwa benshi bashyira intare umuhungu mfantasa kunterera ivi bino bisigaye binampungura ugasanga umukobwa niba bagiye kumuterera ivi arabizi azi n'umunsi bazarimukorera bazamura surprise umuntu ashaka ko ari wowe uzantungura umuntu ashaka ari wowe uzanjijisha exactly jewe na story nzi neza nawe urabizi umuntu yaranyibwiye n'umukobwa arambwira ati Claire ntabwo twatumaranye igihe tuziranye rwose bambi I'm like arambwira arampamagara Claire gusi ndashaka ko urabona mu gikorwa hari igikorwa cyenda kuza mu minsi biza igikorwa kijyanye n'iki ngo barenda kunterera ivi okay ndavuga none si ushaka ngo ufashe iki bigenda bite ndashaka ngo uwo munsi ngo uzanjijisha ari wowe uzanjijisha ari wowe uzantwara mbese bazasa nyine bazabone ko ntunguwe ndavuga none se boyfriend wawe ntabwo tuziranye nzakujijisha gute nzavuga ko icyo gikorwa nakibwiwe nande kandi nta muntu kuri kote y'umuhungu tuziranye urumva ngo namuhaye nimero yawe okay ese n'abahungu baba babizi yarabizi of course
kuko n'ubundi ntabwo yari asanzwe anzi kandi urumva nimba aramubwiye ngo Claire ni inshuti yanjye ubundi umuntu nizera ko mujya gushakana hari inshuti zawe nkeya gusa niba ataranze mu nshuti ze koko bikamenyekana nyine ku munsi wo gutera ivi bagiye gutera ivi kugira ngo uzaba ari uwo mujijisha ibyo bintu rero byaransekeje ntibubwire kujijisha none se urumva hari ikintu kimwe cyo sindi buze kuvugira uwo uriya wabikoze kuriya njye nibaza niba umuhungu hari igihe njya mu ruhande rw'umuhungu nkumva namwumva umukobwa agushyira ku nkeke mbona bagenzi banjye babaterera ivi nkumva nk'ubu hari ikiganiro ngiye nirebeye ubwanjye n'amaso yanjye umukobwa yari kumubwira ati umuhungu aho kugira ngo aguterere ivi sibyo no kutari guterera ikintu waprefera cyane amini kuri guterera hari abantu bakundi bakoze ibirori hari abantu bapatiye gutya no kuba mwahura ubwanyu akakwambika impeta ya fiancé bikarangira ukunda iki ati ibaze ahubwo atatumiye abacuti banjye bakabibona agatumira isi ese niba muzakora ubukwe bikamenyekana njyewe rero ubu narashoboye anyway buri muntu wese agira ibyo akunda by the way ibyo ntabwo twabitinda nta nubwo abikunda rego uwo mubwire yarimo kuvuga ngo juste ni show off kwerekana babibone ko bantereye ivi se tu none se bimaze iki umuntu watereye ivi atandukana n'uwo utariteye n'undi niba muzakora ubukwe bakabimenya impeta kuyikwambika niyo mpamvu ushobora gusanga buriya haba hari impamvu nyinshi ushobora gutera umuntu kukwihorera ushobora gusanga yaramwambitse wenda hari ibyo yajyaga amusaba akamubwira ati mu gihe utari wanterera ivi nta kintu ushobora kukumarira nta serivisi n'imwe nzagufasha akaba ati kanzanye guterera mbese ntubizi abana b'abahungu we afata gahunda avuga ngo njyewe umukobwa kugira ngo mwemeze neza ko mfite gahunda ndamuterera ivi akaritera n'abajama be akabatumira kandi babizi neza babizi neza ko nta gahunda mufiteho nyamara kuyimwambika kwa kundi abakobwa tunyurwa amanuma agahita avuga ati yo gisubira n'umugabo wanjye byarangiye abazina gutanga serivisi z'ubuntu for free na za zindi yari yarimanye zindi yari yarakomeyeho aravuga ati izi ngizi ntazo nzamuha mu gihe ntari nabashuwa umutipe nabizi neza yuko ushaka kubanza kuba shuwa urumva akayikwambika impeta basa ahantu hose kukiba ngo diamond ring abantu bose babagure za diamond ring kwase nakatwese ni impeta za desa mu mujyi mujye mu impeta aragenda akayigura akayikwambika umutipe noneho wateguye mana hari abatipe bazi gutegura indeba akadekora ahantu hose mana njya agatumira inshuti zawe akaza bakakubwira nyine ugashaka kukujijisha kamara agakanzu ka red ka mini na high heels inzara ukajya muri salon cyane n'umusatsi ugati mbonye umugabo kinyejana turimo kumbi ashaka kugira ngo ni mugabo kugira ngo abooming za service azisunike yihute ariko nabyo ni ubugome ntabwo twajya ngaho ntabwo tuvugire ko n'abakobwa bagiye babikorera ariko mu by'ukuri umuntu w'umusore w'umugabo ntabwo nzi impamvu pe ariko iyo ariyo yose njye nzi yuko nzakwibara basi nakureka singuterere nose ikindi kintu mba ndi kwibaza Julie ko ibi bintu akenshi bibera kuri social media no kugira ngo tubibone nuko baba babisakaje exactly nk'ubu mba ndi kwibaza uyu muhungu bikoze rimwe kabiri gatatu muri make abatekereza iki banibaza abazagera aho ngaho kumva ko azashaka na ya pastor runaka afite aho ngaho njyewe umuntu wanyibwira atari ko ibintu byo gushaka bamuvuga muzi ko abantu bose bazashaka no not everyone bazashaka cyane batesha umutwe abakine ku mitima ntazabyara cyangwa se afite n'umwana cyangwa babiri nta mugore azashaka ubikiza cyangwa n'uwazashaka hakaba ko ukuntu tubeshyeka uhaba ubizi oya se ahubwo yanamushaka avuga ati sheri barabaga bambeshye biki bakamubwira ati no kumbeshyira yashaka ko genda kuzi ibishoboka byose ngerageza no kumwigisha ngo ahinduke biranga umwe aho uwa mbere uwa kabiri ntabwo nigeze ntirwa n'urukundo ubuzima love yanjye nawe utazamemukira love yanjye ntabwo yigeze impira
none ugasanga uwo bagiye kubana nta nubwo amutereye ivi muri rugo arwana n'icyo ari igihe atereye amabi abo yateraga yaratujya ashaka wow ariko reka mubwire abo ni bamwe hari abandi bamwe baterera ivi turi mu kwezi kwa 12 turi mu 2020 kwa mbere ukagera bagutereye ukwa kabiri wambaye impeta ukwa gatatu kane gatanu gatandatu iyo karindwi tukagera mu ndi wa 12 mukuri kwa 12 2021 akiyambaye nta gitekerezo shajure kamubwire nk'ubu hari umuserebu nzi n'umukobwa urumva n'umukinnyi wa film ariko bamwambika impeta byaramenyekanye umva abantu bose babimenye rero ejo bundi ari ikiganiro narebye ariko mase ya mpeta ishobora kuba imaze imyaka 2 bari kumwetse ya mpeta bimeze bite hari n'ibibazo yari amaze iminsi muri no minsi afite ko muri ibi bibazo urimo gucamo nta mukope wawe turi kubona wundi wo kwambitse impeta bimeze bite se ko wayikuyemo bimeze bite yararize nasi ndesubire se ege impeta ni ku mutima uwaje nk'amatama n'amatambe ndamaze nazo nambaye nese mbigenze abo bazabitse bo ntago no cyane ko utazikuyemo ku izindi mpamvu runaka ntazo nuko ndi mu rugo anyway impeta reka mbabwire je kunumba mbibona nuko nabivuze nyine umukobwa mbisubiyemo ibyo gutera ivi impeta ni ku mutima w'umuntu buriya gutera ivi nakeza yuko ba Tracy niyo nabonye bamutera ivi banditse ngo let the word no ngo reka isi nyine bimenye iby'urukundo rwacu nyine ubugiye kwerekana like kwereka abantu nyine ko mukundana sibyo ariko abenshi nundi tuba tubizi kuretinga the what no ubwo iyo ushatse kibimenya nundi sanzwe cyakora bari abo ntabyo tushape we did no barafashe gutura tubimenye ariko abantu usanga nundi bakundana bizwi sibyo icyo ni cyambere icya kabiri kukwambika jereka mubwiye umutipe ari serieux pe kavuga ati wenda shiri wanye ndashaka kumushimisha ashaka kumutungura nkamusaba ko tubana kubera impamvu kera hari igihe ntabwo umuntu kujya gutera ivi mutari mwatanga gahunda yo kubana n'ubundi urumva abenshi bafite na date baraniteguye gutya bizwi igihe bazabanira none se abajya gupfukamira marry me gera maze kubisenga kubaza ubundi iyo umuntu agutereye ivi what is the meaning abashatse kuvuga will you marry me cyangwa do you love me bishatse kuvuga iki do you love me muri make hako biterwa n'impeta gusa mu Rwanda yingi ya fiancé nyine mu Rwanda fiancé ni marry me ibya do you love me byo goko okay niba ni marry me rero ni marry me kandi baba bizi neza barapanze na date uvuga ati mbona bitajya kwikwambika mwarabanje kugira imishinga runaka munoza uyitariki mwara yemeje rero se twiganye urumva noneho ngaho mbwira marry me sibyo usanzwe zigiye muzabanira ajya gusaba marry me kugira ngo bigende gute njyewe ivi nemera OG ritunguranye nivi musanzwe mukundana sibyo ntigeza gusaba ko mubana ni surprise na muntu ababizi n'inshuti zawe we ntabyuzi akaza akagusaba koko ti marry me kandi ibyo babikora ni bangahe noneho ni nababandushe duka umukobwa yigendeye iyo mutabiganiriyeho niyo byo arahindukira akagenda akanga ko kubyemera niyo nibwo bwoba tipe bafite avuga ati bifuka amatabizi how sure am I nibaza ariko ntabwo mumukunda nese uvuze ko ariko ukundana n'umutipe ubundi iyo ukunda umuntu uba wibaza mu mutima ubundi azabimbwira ryari siwe warota bikubwira naho nimba afite ubwoba ariko muri iki gihe uba ufite ubwoba kandi ku ruhande rubiri yaba umukobwa yaba umuhungu nyine ndakubwira tuvuge we rero ufite fiance ntabwo arakubwira ati tubane iyo umukunda by'ukuri buri munsi utekereza ko nta kintu yibwira ejo ukazana udufoto tw'abashuti be bakoze ukamwereka ukabona nta kintu bimubwira urumva bari bambaye neza icyo gihe rero iyo agutereye ivi ntabwo wabyanga aba afite ubwoba rero n'ubundi igipimo cy'urukundo rwabo kiba gikemanga aba ni hano undi yakubwiye ngo marry me amumaze imyaka 2 none se aza muzashaka cyane
nk'ubu bwayongwe w'impeta ukayambara itatu nini uramujugunye nuko urayijugunya ndetse wa mugani ukazana intuza ukagenda ubyibuha ikakurya ukazana ibisebe urumva hejuru y'impeta ubwo rero icyo navuga ni uko at least nimba ari ugutera ivi bari surprise niyo mutarabivuganye agutungure tubimenye. Ikindi kandi we muhungu niba ugiye gutera ivi ibintu bibe biri hafi aho ngaho I'm begging yewe ngiye ndabivuga kuko nzi abacuti banjye benshi bafite depression bikumva umwana ugasanga hari n'ibikorwa runaka agiye mu kwishora mu busambanyi mu biyobyabwenge kubera iki depression yatewe n'umuhungu yamwambitse impeta of course yamutereye ivi nyuma yaho amwaka yampera. None so ngubu izo cases zirumvikana hanyuma yo gutera se nyuma y'icyumweru gashaka undi ubwo yo turayivuga iyo nayo ifite impamvu yabaye Julie kuko nibaza ko umuhungu kuba yafata icyemezo cyo gushakana n'undi mukobwa ntago nibaza wenda kereka bibaye kuba yaratereye wa mukobwa ivi kugira ngo za service zihute mu cyumweru kimwe kire none nimba ari nk'ikintu wenda baperi nka revenge arimo kumukora kugira ngo amuteze ikintu ubwo ntango mbyumva baradufasha badusobanurire gusa abahungu buriya umwegereye ashaka kubwira impamvu yabikoze kandi ishobora kumvikana you never know mu cyumweru kimwe erega buri igisebe reka nkubwire ke nose nk'ubureka ngo wakomeretse sibyo ufite urusebe hano ukibara gukomereka ndaje nshinze n'urutoki urumva n'umuntu warindira kikabaza kikuma kaza gashinga urutoki ukuntu byaryana biratandukanye icyo kubaza cyane iki ni iki fresh ariko naringize nyine ngayibaza umuntu nta n'ikimwe acyari fresh reka none ujobyemo kujya mu rukiko depression nako imana musange cyangwa birashoka ko wenda nawe nuko bavuze uruhande rumwe rw'umuhungu birashoka ko wenda umukobwa nawe afite boyfriend ku rundi ruhande do you know I don't know akamenya ko mutarerize hago ikinye none se umugenzi wacu we basanze bari kwinyesebura ubu baramutereye ivi anayambaye please aryamye kwinyesebura ubwo wowe wari warateye ivi wakora iki please tuvugisha ukuri ibaza aba yaramufasha ariko uwo mutipe urumva naho kese atihinduka aba yaramufashe nko kwinyesebura urumva yaba yarabikoze mu rwego rwo kwihorana none kuba yashaka undi ariko nabwo ashobora kuzabyibazaho nyuma bigasanga kuko yabikoze kubera ubuhubu ariko si umuntu ariko nawe yasanzwe amufite ni gute ushobora kumbwira ngo nubwo waba wamusanze aguca inyuma sibyo uwo muntu mwise mubonana mu cyumweru mugakundana mukumvikana mugapanga ubukwe mukajya mu rukiko icyumweru usibye wenda abakobwa nka 2% basigaye bemera kuba badetingana n'umuhungu umwe sibyo umwe ukunguka ukamwimarira kimwe n'umuhungu kwemera n'umukobwa n'umukobwa ni ibitsina bibiri kuba umuhungu nyine yifataga ati Juliet Mutamba n'uyu nta wundi paka milele na milele ni banga turi baki nibyo ndi kukubya turi babiri nabivuze ngitangira ko turi babiri rero ugasanga niba umwe yamuhemukiye hari na side waruri hari atari pose aziko nawe ati ni umusimbura urumva ikipe igiye kujya mu kibuga ibifite 11 babanzamo hari n'abandi ari kuri bench hari bavuga bati runaka nagenda kimenya vunika hajyamo harya ndundi ninde ni bakamera cyangwa kwizera Olive ni umunyezamu ego sigaze mipira nibyari se nayimenye oye tuzi ibintu ahubwo hari ukuntu tutiyemera nicisha bugufi umva tuzaze kiganiro anyway mbe na mbere nihanganishije abo byabaye bombi kuko ntabwo tuzi ngo who is right who is wrong mwese ndabihanganishije ariko nisabira abo bitarageraho shiti yanjye nufashe umwanzuro wo gutera ivi biteye nyine apana kuritera hano ukajya kuritera gitaramo ukayitera he na he please kubivugaho ikindi cya kabiri ntabwo gutera ivi ari ikintu umuntu abona kuri YouTube cyangwa ngo abone kuri Instagram ngo nawe mu gitora byuka cya Africa ni ibintu ugomba kuba wakuye umutima n'umwanzuro wawe ku giti cyawe kandi ugomba kuba watekerejeho bihagije rero kugenda mujya mu kigare
utera ivu utabitekerejeho ejo ugahindura imyanzuro ntabwo ari byo. Ikindi nubona bizagusaza mbeta byihorere ntacyo rero ubwo twashatse batazitera amavi ntabwo twubatse barariteye kwa Juliet ariko ngiye gutera ivi ni paka chini kwambika impeta mba numva bihagije tu ibyo nanjye ni ikindi kiganiro ibyo byo kujya gupfukamisha abantu ariko ubu noneho mbona hagezweho abakobwa ko bapfukama sinzi igihugu runaka nabi neza ko ugiye gupfukama mu ntabwo napfukama cyekoza wacitse ntabwo napfukama kandi nawe bibaye ngombwa ntiyapfukama ariko kuyambika ni ibintu biri ariko ubundi reka mbere ko dusoza ubundi umwazo byo gupfukama nini ubundi se ubushatse kwerekana iki ubundi se kuko babiri ku mutima cyangwa no kubikora kubera ko cameraman hari agiye kutafotora agiye gufotora hari n'uri umva nagira umuntu utuka oya it's okay ariko byiza mubikoze bivuye ku mutima apana kwikora kugira ngo tubibone ngo wateye ivi kandi mu mutima zirara zishya exactly zigurumana ari gutera ejo zagutera ingumi cyangwa gutera anyway twisoreze ikiganiro ngiye ikintu kimwe nshobora kongeraho cyo bitewe n'inshuti zanjye cyangwa bitewe n'ibyonzi nuko ikintu kijyanye no gutera ivi please yaba umuhungu yaba umukobwa mwajya mujya kugikora ari ikintu wabanje gutekereza inshuro nyinshi kuko hari ibibazo runaka ushobora gusigira uwo waritereye cyangwa nawe ubwawe ukabyisigira. Anyway murakoze cyane abantu mwese mudukurikirana aho muherereye Imana ibahe umugisha nkwifuriza yuko wakora subscribe niba utari wayikora ugakana no kunzogera kugira ngo ikiganiro cyose cya TBT Rwanda dusohoye uhite ukibona vuba Kembaza ndakoze cyane mwakoze nawe Juliet abateye amavi bose ndabasoje ntihagire unterwe nyamuneka rwose niganira kuri se niganira TBT Rwanda nakagaruka ciao.